Iyi manuka yabaye agana ku isa 4 n'igice bishira saa 5 z'amanywa kuri uyu wa mbere tariki 15 z'ukwa kane 2024. Ayo no modoka ya gikumi yari ifite plaque RAF 341R yari turutse ahazwi nko kuri 40 yerekeje mu Rugunga. Igeze ahazwi nka Rwamara ngo nibwo yagurutse budege iragenda ihagama mu giti cy'avoka ibanje kugonga imodoka ya kwasteri. Kino giti cy'avoka ngikimaramo amasegonda agera muri 23 ngaho yari igiye kugwa hejuru y'inzu igatangirwa n'indabyo zari ziteye ku nkengero z'uru rugo. Ngo kubw'amahirwe yaba bari muri uru rugo ndetse n'abari bari muri iyi modoka ntihagira n'uyu n'umwe uhatakariza ubuzima. Umwe mu baturage biboneye iyi modoka igenda budege mu kirere bavuga ko ngo ahanini ishobora kuba yari yahanzweho n'imyuka mibi cyangwa se yatewe n'abazimu. Umva uko babidutangarije mu gitwenge cyinshi. Amajini nyine bavuga niko bavuga ariko ntabwo imanutse nka saa munani yavuga kuri 40 yerekeza mu Rugunga. Imodoka imanutse yirukanka isikana kwa siteri iragenda yurira igiti yahari ikiyitenda kamwe y'iminota nka 30 mu giti hejuru irahanuka ikubita hasi ariko yivuyemo nta muntu wapfuyemo bose avuyemo ari bazima nta kibazo. Yari afite umuvuduko mwinshi mu Twifuje kuvugana n'uyu mushoferi arutwaye ino modoka ya gikumi kugira ngo tumubaze nimba imodoka yaba ifite ikibazo cya feri cyangwa hari ikindi kibazo runaka yagize. Araruca ararumira yirinda kugira icyo adutangariza ahubwo nawe afite igishyika cyinshi akavuga ngo Rurema Shimwe we umurokoye iyi mpanuka. Ikibazo cy'impanuka nk'izi ntago aribwo bwa mbere kibaye mu mujyi wa Kigali ari nabyo polisi idahwema gushishikariza abatwara ibinyabiziga kwigengesera kubahiriza amategeko y'umuhanda kuringaniza umuvuduko nka kimwe mu byagabanya impanuka nubwo usanga bamwe batabikozwa. BTN TV mu murenge wa Nyarugenge wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Aba ni abatujwe mu mudugudu y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 iherereye mu Kagari ka Nyaruyenzi mu Murenge wa Mageragere mu Karere ka Nyarugenge. Bavuga ko bitewe n'uko iyi midugudu yubatse nabi nta korutire cyangwa se urugo rukikije iyi midugudu bagira ngo bakomeza kugenda bahura n'ibibazo bitandukanye, ibisambo ndetse n'abashaka kubahemukira ngo bakabageraho byoroshye. Nk'aha hantu ukuntu hateye ahantu barahubatse ntibahashyira na korotire. Wenda iyo baza kuhashyira na korotire uburyo mujuri yaje hari n'igihe wenda yakurira igihe cyo kusimbuka yongera asubirayo ukahuha namufata. Ariko ibyo byose nta byabaye. Tubifuza umutekano nk'uko badushyize muri aya mazu bakayubaka bakayarangiza. Ni nk'uko bagomba kutwubakira bakarangiza bakadukorotirira yenda akantu katangira abantu babajura cyangwa se banyura ahangaha tutazi. Iki ni igikomere cyatumye leta igenda irebaho uwo muntu bashyize. Buri wese uri ahantu harangaye gutya bakaba bashaka ku kuntu bamufungira noneho nawe akagira umutekano uhagije kuko ubu hubatse hakaba hahuje hari igipangu hakinze yanakumva umuntu asimbutse igipangu aje agahuruza mugenzi we ariko aha ni mu muhanda rwagati ni mu ibarabara. Ni ibintu bitubabaza, ni ibintu bidukomeretsa. Mugomba rero natwe kutuvuganira mukatuvugira bakabona leta ikabona yuko turi mu mababaro n'agahinda. Aha niho bahera basaba ko bakubakirwa urugo rukikije imidugudu yabo kugira ngo ibibazo bakomeza kugenda bahura nabyo be bitakongera ukundi. Turifuza ko mwatwubakira ibipangu niba umuntu yakura tukumva rero tukavuza induru abandi bo hirya bakadutabara. Urabona ni ku musozi n'ahantu harangaye agakorotire rwose tubona gakenewe. Naho kuvuga ngo umuntu yakibagaho ubu se kuko wabutabona n'icyo kurya wa mugani n'amazi yaratunze abantu rero ukuntu bayakebye hazakorwa n'amafaranga iyo ni bije yindi urumva bitababaje.
tukeka ko yenda hari nkariho nk'urugo twagira security nta rugo ruriho umuntu wese aca habonye ku ruhande rwategeka imana Silas ni umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Mageragere avuga ko kubijyanye n'icyifuzo cy'aba baturage ntangengo y'imari umurenge ufite ikindi kandi akanira kurega ibijyanye n'umutekano bavuga ko nta wari ahubwo agahamya ko umutekano uhari ibi yabiganirije umunyamakuru wa BTN ku murongo wa telefone kuko nta ruzitiro ruhari raporo abayaza gusaba ruhari abayaza tekano urahari ko aho batuye ni mu mudugudu kandi hatuye mu ngo zirenze ijana kandi umutekano urahari urarinzwe nta kibazo rwose mfite amarondo akora neza abaturage ubwabo bari committed mu kwicungira umutekano dufite inzego z'umutekano dukorana nazo polisi ukurikije iby'umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Mageragere atangaje ko muri uyu mudugudu haba hari umutekano ntiwatinya kuvuga ko yaba yirengagije iki kibazo nyamara no mu gihe cyashize BTN TV yabagejeje inkuru y'umwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 watewe n'umugizi wa nabi agatemagura amatiyo y'amazi ndetse n'imyaka akaba ari haba abaturage bahera bavuga ko ubuyobozi bwabatereranye nyamara umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wavuga ko ngo umutekano hari nta kibazo Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu murenge wa Mageragere ho mu mujyi wa Kigali. N'abaturage batuye mu karere ka Nyagatare ho mu burasirazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Matimba bavuga ko babangamiwe n'amazi arenda kubasenyera aturuka muri groupe scolaire Noma nk'uko abo twaganire babidutangarije. Dufite nk'abaturage duturiye iki kigo rero amazi y'imvura iguye amanuka yose ajya mu mazu. N'ubu ngubu aherutse kuza aca mu nzu y'inegisi iri ruguru yanjye twagiye kubona tubona amazi avuye mu nzu asohoka hanze ajya mu yindi. Ni ukuvuga ngo ni ikibazo iyo tutahaba akaba ari nka nijoro tuba twarashidutse n'inzu yaguye tumaze nk'imyaka itanu. Iki kibazo cy'amazi imvura iguye cyane mbese amazi aramanuka agasesekara aha hose akaba amanukiye mu mazu y'abaturage ugasanga mbese nabo ntibafite naho baryama naho biseganyiriza ku buryo nabo barara bahagaze bazi ko amazu ashobora kubaritukira akababwira akabamara. Ikibazo cyabo ni imyaka. Bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo aya mazi aturuka muri iki kigo cy'amashuri areke kugomeza kubasenyera. Twakimenyesheje ubuyobozi cyane n'iyo inama z'akarere baje gukora inama inaha rwose turabivuga ariko nta kintu biri gutanga. Nk'abaturage turashaka ko ubuyobozi buriho bw'ikigo bwafata amazi y'amashuri yabo rwose. Ubuyobozi bwa mbere ubuyobozi bwa mbere rwose baragikurikiranaga bakagira uburyo bakemura ikibazo cy'amazi ariko kubera ubuyobozi bw'ikigo bwasimbuye buriho ubu ngubu barababwira ariko ugasanga ntabwo babyitayeho bibereye mu byabo rero ugasanga ari ikibazo umuturage uherereye hano mu nkengero z'ikigo. Ubuyobozi nibwo bukwiriye kuba bwadushaka uburyo baduha ubufasha nanga se bakareba uko babidukemurira. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ku murongo wa telefoni twashatse kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'ubwo uyu murenge wa Matimba kucyo baba bagiye gufasha aba baturage kugira ngo bashobore kuba bakorerwa ubuvugizi aya mazi aturuka muri iki kigo cya Noma ariko kuba yabasenyera ntibyadushobokera. Remy Ngabo Nziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda. N'abaturage mu kagari ka Nyamirango umurenge wa Kanziza w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo batuye mu nkengero n'abacuruzi b'amatungo magufi bayacuriza mu muhanda Rubavu Kigali bakavuga ko ikibahangikije ngo ko ubucuruzi bukorerwa mu muhanda bushobora kuzabateza impanuka zitandukanye. Byateza impanuka nyine umukanya harakana ntuzihushije hano igare urumva rero bitewe n'izo yambutiyaje z'aya mpanuka ziri soko bisaba rero kubabwira ntabwo babyemera urabona ko barimo no kugenda nabo bari gukurura bakomeza amahoko byagiteza bitewe n'uko bari mu muhanda. Ikibazo gihari wenda n'uko ari mu muhanda ariko tubonye akantu wenda ko twazishiramo ku buryo wenda byagira nka ku kisoko ry'amahoko rirema saa tanu kuzamura ku buryo twageza saa tanu ziturutse Kabumba n'iziturutse Mukamira ku buryo saa saba turatugeze he muri mahoko tukaremesha nk'ibisanzwe. Ubwo itangazamakuru ryaganiraga n'abacuruzi b'ayo matungo magufi baritangaje ko imwe mu bayacururiza hamwe ni mu rwego rwo kuruhuka ndetse no gukusanya baba baguze mu bice bitandukanye. Nje ndagurisha hano tuba turi kuharuhukira hari iziba ziturutse Mukamira n'izindi tuba twaguriye mu giturage noneho kugira ngo tuzikusanyirize hamwe zije mu soko ry'amahoko.
ni nkagakusanyiriza ziturutse Kabumba n'iziturutse iriya kugira ngo duhurire hano zite zimanuka mahoko bagurira mu nzira ziri kukomeza burgiye bagiye mahoko nuko yenda baba bari kugura hara yenda hari n'abaturage bahano bahahurira bari gukomeza bigatuma abacuruzi bazigurira hanga bazikomezana Nanone kandi bamwe mu baturage batuye ndetse n'abagura amatungo magufi muri aka gasoko bavuga ko ngo nabo babona biteje ikibazo ngo ariko bakabura icyo babikoraho tugira imbogamizi nyine nk'umwana ashora kumutuma cyangwa se agiye no ku ishuri bigasa urareba hano uko bahagaze ugasanga yenda zigiye nahanga mu muhanda ari itungo naryo barigonga ari umwana nawe bamugonga imbogamizi zo ntizabura muri kuzi kirewe bajya bakomeza bakagurishiriza mu isoko rigenwe ko guhagara hano ntabwo ari byo cyangwa bakegera nahandi hari isoko ry'amatungo maremare riba hano hepfo birutwa no kubajyaho ngaho aba bashaka bakaguriraho ngaho ariko ntibahagarara hano mu muhanda ntabwo ari byo ibazo byahaba nyene iyo mbogamizi yuko wenda yahura n'impanuka y'imodoka cyangwa si ibindi biki naho nta kindi rero mu byukure ntabwo bikuriye kugira ngo isoko ribe hano mu muhanda hangaho ntabwo ari byo yenda haraho ryagenewe ari masoko y'amatungo bakuye kwa bavama hano mu muhanda ku munwa telefone bite ntivuganira n'Uwizimana Josiane umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kanzenze yetubwiye ko ngo nta soko ry'amatungo magufi iriba mu murenge abereye umuyobozi ariko nta soko tugira soko ry'amatungo magufi iriba mu murenge agakiri batwa tukagira isoko ry'amatungo remari zone arizo ubu nta kajagari gahari wibyitiranya byagera mu myaka ya mbere yashize ariko ubu nta kajagari k'amatungo hari magufiye Hagahari rwose n'ubugaruka hisuriwe harebe. Mu byifuzo by'abaturage ndetse n'abacuruzi ngo nuko hakwa ku isoko ry'amatungo magufi mu rwego rwo kwirinda no gukumira impanuka zishobora guterwa n'ubucuruzi bukorerwa mu muhanda. Jacques Twishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.